Murakabaho inshuti zanjye, murakabaho inshuti za revolisiyo. Uyu ni wa mukronikeri wanyu Kabeho Kanyarwanda. One people, one revolution. Uyu munsi ni tariki 22 z'ukwa munani 2017 kuwa gatatu. Ndabona actualité nyine icecetse, c'est calme. Niyo mpamvu rero uyu munsi niyemeje kubaganiriza, niyemeje kuba ikiganiro maze iminsi ntekereza mu mutwe wanjye cyerekeranye n'ubukungu bw'u Rwanda. Ubukungu bw'u Rwanda evidama ni subject nini. Uyu munsi nagira ngo mbabwire ku byerekeye ibyo bita mondialisation, cyangwa mujya mubyumva ibyo bita donc mondialisation économique, economic globalization ku bavuga icyongereza kwa. Ikiganiro cy'uyu munsi mbese mu gifaransa wenda nakita Rwanda le bon élève de la mondialisation, sibyo? Ariko mu kinyarwanda wenda reka ngenekeranize, mondialisation nabyita nk'inyanja mpuzamahanga y'ubukungu, ariko tubyita gutyo, la mondialisation économique quoi. None iki kiganiro ndagira ngo tukite uburyo Kagame yarohamye mu nyanja mpuzamahanga y'ubukungu. Ubwo muraza kumva impamvu ngira ngo tukite gutyo. Iyi nyanja y'ubukungu ndaza gusobanura très rapidement icyo ari cyo. Mvuze ko Kagame yayirohamyemo kubera ko abantu bose ibihugu byose ntibinjiramo kimwe bitewe na perspective za buri muyobozi w'icyo gihugu cyangwa se systeme yo buri icyo gihugu. Hari abantu bahitamo kwitera amazi muri iyo nyanja, hari abahitamo gushyiramo ibirenge gusa, hari abahitamo gushyiramo igihimba cyose, hakaba n'abahitamo kwibira. Ubwo ibyo ni byo Kagame yahisemo kwibira, ndetse we aribirangije ararohama, ariko nyine aroheka n'igihugu ayobora. Iyo nyanja rero reka nyisobanure gato, la mondialisation icyo ari cyo. Ntabwo ndi bujye muri za théorie économique zo kubanywesha inzoga nabi kuko byaba bihira. Mbese ndabivuga mu magambo yoroheje, mbese y'umukangurambaga wa revolution, mbese yanjye kwa, kugira ngo mubashe ube wabyumva. Niba waba utari umuekonomiste ukaba wanabiganiraho mu kabari n'abantu cyangwa iwawe mu rugo, mbese waganira kuri ibi bintu, kuko justement icyo mba ntegereje nifuza ko byavamo débat, ikiganiro, nkazagera na za retour nyine ukuntu abantu babibona abandi. Mondialisation rero ni théorie économique yavutse muri 70s, les années 70, imyaka ya 70, ivukiye ahantu hitwa Chicago. Nyine ibyo bita muri ekonomi, ntabwo ndi bubitinda ko bita l'école de Chicago. Donc yavutse kuko muri science économique habamo za école nyinshi. Ni ukuvuga uburyo abantu abaekonomiste batekereza
ekonomi uko yagenda, donc ibyo akaba ari une école, undi agatekereza uku bikaba une autre école niko babyita. L'école économique de Chicago rero yavukiye muri Université de Chicago, abaekonomiste baho ntabwo ndibitindaho. Noneho umuntu icyo kandi avuga kamwe mu economiste uzwi cyane usa naho uyihagarariye uwo bitaga Milton Friedman. Donc wanabonye cya gihembo cy'ikirenga gihabwa abantu b'abashakashatsi b'abanyabwenge cyitwa Prix Nobel. Milton Friedman yabonye Prix Nobel d'Economie muri 76 kwa. Voilà. Noneho rero bari abantu baricaye muri laboratoire yabo nyine baravuga bati kuko nta bantu abona kwitaba dur, donc wenda kuko kamemurika nkavuge c'est une école y'aba dur, abantu bafata science économique bira by'ubukungu bakabifata nkaho nk'imibare nk'ari science exacte, bakigizayo ikintu cyose cyerekeranye n'ubumuntu bwari bukwiye kuranga ubumuntu bwari bukwiye kuranga ubuhahiranire bw'abantu muri za échange économique, donc mu bucuruzi, muri investissement, consommation n'ibiki byose. Ibyo niho rero bakavuga ati twebwe tuzafata science économique nk'imibare, donc imibare, donc nuvuga ngo rimwe guteranyaho kabiri bitanga gatatu, setu niyo byatanga iyo gatatu byishe abantu 1000. Ibyo ntago bitureba, icyo si ikibazo cyacu, urumva. Cyangwa nuko gatatu iba yavuyemo amafaranga yiyongereye, kabiri twongeyeho rimwe bikabya gatatu, amafaranga yiyongera. Ntitwirwa tureba ayo gatatu uyatwaye, niyo byaba uri mu gihugu nk'u Rwanda kirimo miliyoni 11 yayandi atatu agiye mu mufuko w'umuntu umwe, ibyo si ikibazo cyacu. Cyangombwa nuko mu Rwanda hari abiri none hakaba hagiye atatu, bara muri make mbese ni nk'ibyo. Donc rero abantu muri yo ideology yabo baricaye hariya muri laboratoire muri Chicago, biga uburyo bashobora kubaka ekonomi y'isi, bakayubaka ku buryo amafaranga yose cyangwa hafi ya yose ava mu bihugu byose byo ku isi yayo yajya mu muyoboro uganisha muri Amerika no muri bihugu bita West Occident bikize kwa Europe occidentale, Amerique, Canada na Australie. Bati twubake un système économique mondial yaba igamije icyo ngicyo, abantu bose ku isi bagakora bakorera twebwe. Muri make n'ibyo babigenje rero. Bati bafashe bakaba bati ubwo reka mbasabe mwebwe mwumva kino kiganiro, wowe ufata ikaramu n'urupapuro cyangwa si ngombwa mu mutwe ubyimagine yuko tuvuye nk'u Rwanda ari agapiramide, urabona nka za piramide zo muri Egypte, donc yubatse nka ya figure géométrique bita triangle hejuru, donc hari agasongero, noneho hasi uko bigenda bimanuka bigenda biba binini kiba kinini. Donc ufate piramide imwe uyitereke i Kigali, donc urupapuro rwawe, indi uyitereke New York, indi uyitereke Paris, indi uyitereke Montreal, indi uyitereke Bangui muri Centrafrique, indi uyitereke Senegal, indi uyitereke Dubai, indi uyitereke muri Namibia, indi uyitereke mbese ku isi hose. Considere yuko izo société zimeze nk'iyo piramide. Noneho principe y'abo bantu bavuze bati ikigomba gukorwa nuko tubona uburyo muri iyo piramide abantu bose bari muri iyo piramide, no tuvuge nk'abanyarwanda bose bajya bakora, ubukungu bwose baproduce n'atemeye amafaranga yose akazamuka akajya hejuru ku gasongero ka piramide yose cyangwa hafi ya yose kwa, bakayapompa, akaburyo bwo kuyapompa akajya hejuru kuri piramide.
ibyo bikaba i Kigali, bikaba Bangui, bikaba South Africa, bikaba ahantu hose ku isi. Iyo ni etape ya mbere. Donc noneho aho ngaho hejuru kuri ako gasongero hakaba hari abantu bakeya bakonsantra ayo mafaranga yose mu mifuko yabo, sibyo? Sosiyete zikubakwa gutyo ku isi yose mu rwego rw'ubukungu. Iyo ni etape ya mbere. Ya kabiri ni ugukora ku buryo abo bantu baba connecté. Donc ubwo niba washushanyije za piramide ku rupapuro rwawe, ihita ujya ku gasongero, buri gasongero ukazengurutse cercle, donc ukizole, sibyo? Nurangiza udusongero twose uduhuze, ushushanye akalinye kagana gahuza twa dusongero ku isi hose, sibyo? Donc utwo dusongero twose tukaba connected, abo bantu bose, donc la crème y'abakire b'i Kigali bakaba bari connecté na crème y'abakire b'i Paris bo mu Faransa, bari connecté na crème y'abakire bo muri États-Unis, n'ab'i Bangui, n'abo muri South Africa, n'abo muri Honduras, muri Amerika Latine, muri Brazil na hebo. Abakire bose bakiconnectinga, bikaba ari nk'igihugu kindi bakireye cyabo. Nibyo rero nise ya nyanja. Donc bakaba ari nka ya nyanja, tuvuge ko donc bakoze inyanja imwe bogamo bose nyine, urumva? Ibyo nibyo nakwita mondialisation, donc de l'économie, economic globalization. Noneho iyo ni etape ya kabiri. Donc udusongero twubatswe, bamaze gupompa amafaranga muri piramide yose yazamutse mu dusongero, noneho twa dusongero tukiconnectinga, bagakora ekonomi imwe y'isi, inyanja imwe ya ekonomi y'isi, noneho bagakorana ubuhahirane hagati yabo, ku buryo donc dufate nk'umwana uri Nyarutarama, iyo hari tuvuge disque nshyashya Rihanna yasohoye muri Amerika, yasohoye saa 4 yasohotse, saa 8 wa mwana uri Nyarutarama aba yayibonye, akayibonera rimwe na wundi w'i New York. Donc bakonsoma la même chose. Donc voilà quoi. Niba ikipe ya Arsenal yakinnye donc i London, iyo umwana w'i Londres yicaye muri salo yari kureba match ya Arsenal, n'uwa Nyarutarama aba yicaye nawe ari kureba Rome mu match, kandi barebera kuri televiziyo imwe imeze kimwe, ko baziguze hamwe, batekereza kimwe, byose ekipoma zabo. Ubwo ndaza kubigara ko ibya iyo. Donc ubwo ndi kuri etape ya kabiri ya connection, kubaka iyo network irubatse, sibyo? Etape rero ya gatatu, iyo connection amaze, iyo nyanja yaramaze kubakwa, etape ya gatatu etape ya mbere navuze ko ari ugukonstruiza ya elite économique muri buri gihugu, donc au sommet. Ya kabiri donc akaba ari gukora donc le réseau, bakishyira un réseau, ok? Iyo ngiyo navuze, bagakora ya nyanja y'ubukungu nyine, bagahirana. Etape ya gatatu rero ni ugushyiraho uburyo, en fait ubwo turacyari muri teori, ni ugushyiraho uburyo y'amafaranga, kuko ntibyoroshye kuvuga ngo urajya kuyapompa ngo uyajyane hejuru muri nuza, ifoko haba za mekanisme zo kubikora, zo gukenesha abantu nyine, amafaranga yabo yose akajya osome. Iyo ni etape nyine ya gatatu. Iya kane rero ya nyuma, iyo bamaze gukora ibyo,
il faut que kubera ko bien sûr il faut anticiper ko abantu bari bazabarakaza abazaba bakennye babona abandi bakize n'iki ashobora kuba mouvement sociaux n'iki byose il faut gushyiraho uburyo bwa sécurité byo gusekiriza ayo mafaranga no gusekiriza abo bantu bayatunze nyine muri utwo dusongero kugira ngo système idahungabana kwa turebere hamwe rero très rapidement nyine uko izo etape bazubatse icyambere tufate nkuru nyine ndafata cas d'étude y'u Rwanda kuko nirwo nge mbona ku isi sinzi ko hari izindi système zakoze kwibira donc za plonge muri mondialisation zihumirije nk'u Rwanda dufate etape ya mbere nk'u Rwanda byagenze bite rero kugira ngo bubake ya elite yo kugasongero hari za mécanisme kugira ngo amafaranga abe pompe ave azajye hejuru wevite ugomba kwirinda kudispersa nyine ayo mafaranga kugira amafaranga ataba disperse kugira ataba ibyo bita redistribution économique mbese muri societe abantu amafaranga atagera kuri benshi ibyo rero babikora nko mu Rwanda babikoze par za mécanisme de discrimination mbese ibintu by'akarengane discrimination mu bukungu yo nakwita discrimination économique donc kugira ngo amafaranga gume mu bantu bake cyane yere kujya heshi akaba discrimination mu rwego rwo gutanga inguzanyo za banke mbese zigahabwa abantu bakeya bahiswemo bagahabwa amafaranga menshi noneho bagakugira ngo bakore ibishinga binini bikonsantre amafaranga kuko utanze udukredi dutoya nk'uko byagendaga kwa Habyarimana batanga donc udukredi mu makoperative n'iki aya mafaranga yaba disperse no agomba kujya mu bantu bake bagakora des gros projets zikonsantre amafaranga turangira kubigarukaho iyindi mécanisme yo kubaka ya elite financière et économique niba bya marché public amasoko ntagomba guhabwa abantu benshi nanone ni kimwe bigomba guhabwa amasoko makeya kandi akaba ari ibisoko binini nk'umucuruzi umwe yagiye gutya ukabona mu isoko rya miliyari donc nka Electrogaz mu isoko rya miliyari wenyine akaba ari ujera ibyo bifaranga byose akajya Dubai akarangwa akajya gutusa indi mécanisme ya gatatu nibyo nakwita formalisation institutionnelle donc en fait muri koko nko bwa Habyarimana habaga ibyo bita secteur informel y'abantu bacuruza mu gakinjiro abantu zunguzayi abaki abacuruza inyanya bagira gute abacuruza caguwa bajukunya bagira bate donc ibyo nibyo bita secteur informel byatumaga abantu benshi bashobora gucuruza bakabona utuzi tugatunga imiryango yabo ariko bidaciye muri kreno ntibishyure necessairement imisoro bakishyura udutaxe twa commune gusa ariko bigapermeta guha abantu akazi no kurodistribura amafaranga muri societe byo bita secteur naho bitabo ubundi mu Rwanda rero bagerageje uburyo babisuprima cyane mwarabibonye bakashije burya bucuruzi bw'amafuti bakabisenya harya kwa Rubangura bakabwira abantu ngo bajye mu maduka azwi bagire za adresse bagire registre de commerce kugira ngo babashe gukanaliza amafaranga bamenya aho ari bamenye uburyo bazajya kuyahavana kugira bayakonsantre nyine donc la formalisation institutionnelle kuvanaho ibintu byose bya commerce informel ubucuruzi ibyerekeye ubukungu byose bikaba formalize bigaca mu murongo wemewe n'amategeko ikindi navuga ngo ndatanga ingero nkeya ko ni nyinshi indi mécanisme discriminatoire bakoresheje ni mu buhinzi donc babazanye ibyo bita agri business burya Kagame avuga ko buriya buhinzi bwa kera bw'abantu bose bahinga yuko dayeri yigeze no gukora inama arabiseka cyane mu nama y'umushyikirano yari yabereye Rwamagana njye nabibonye kuri televiziyo ko narumiwe nako yavuze ngo babandi ngo bajyaga baririmba ngo
umurimo ni uguhinga ngo ibindi ni amahirwe agaseka ngo muranyumvira nk'ibyo bintu agaseka voilà donc kuri we ibyo byo guhinga nyine ntabwo yemera ko ari akazi ni agri business donc ni ukuvuga ngo ifo yuko habaho des entrepreneurs on appelle des entrepreneurs agricoles niyo mpamvu bashyiraho iriya tegeko rya la nouvelle loi foncière ivuga ko hagomba kuba spécialisation agricole donc abantu bwabo petit lopin de terre abantu bose bafite bakabushyira hamwe hakajyaza nk'umuntu umwantrepreneur akajya muri banque rwandaise de développement ikamuha kredi nini cyane we akagenda agahinga nk'ibigori mu karere kose noneho abandi bose akabagura ubutaka bwabo agahinga ibigori noneho bo bakaba abakozi muri des ouvriers agricoles muri iyo entreprise ye kwa ibyo nabyo donc ni mécanisme yo gukonsantra capital muri domaine y'ubuhinzi bon voilà noneho ushobora gutanga urundi rugero nka biriya byo kuvanaho caguwa par exemple kuvanaho caguwa ko caguwa wabonaga ko no mubibona no mu bihugu byose ni ubucuruzi bwo hasi nyine abantu bose bashobora kwilansamo wemvestisamo n'udufaranga duke ushobora kugenda ukagura amashati ane ukajya wirwa uyazunguza ukunguka ugatunga umuryango undi nawe donc burya caguwa irimo za echelon ni chaîne nini cyane y'ubucuruzi guhera kuri bandi barangura za conteneurs za 40 pieds Dubai cyangwa mu Buraya noneho bakaza bakagurisha les moyens grossistes babijyana mu maduka amabaro make babandi nabo bakafite bakagurisha baza kugura akabaro kamwe bandi bakagenda bakekarata amabaro mu isoko bakagurisha abandi ba intermediaire nabo baza kugura ibikeya nabo bajya kubiranguza abandi gutyo kuzageza kuri wa muzunguzayi donc c'est une chaîne rero ibijya rero kubera ko bituma amafaranga badisperse il fallait casser ça bakabivanaho byacaguwa kwa bagashyiraho amaduka y'imyenda mishya iki byose yagizwe ufitwe donc abantrepreneurs bake bakinvestisa muri textiles muri textile noneho bagapompa amafaranga kwa voilà un exemple ariko nshobora gutanga izindi iyo ni étape imwe donc ya formation de l'élite économique au sommet on the top sibyo étape ya kabiri rero nyandi navuze yo gushyiraho noneho les dispositifs ni nk'intwaro zo gupompa amafaranga izindi ntwaro donc bitari biriya bya concentration hari intwaro bashyizeho z'amategeko hari nka dispositif ibyo nakwita des dispositifs taxatoires ibintu by'imisoro urumva donc ko muri babandi ariko reka mbanze ngaruke kuri ya formation de l'élite nko mu gihugu cy'u Rwanda ho ya élite politique ko n'ahandi nuko élite économique twavuze haruguru ubundi yikonfonda na élite politique ko abayobozi en général nabo bakontorora ayo mafaranga ni nabo badesida umucuruzi runaka uzamuka etc donc l'élite économique na élite politique bijya kwivanga mu Rwanda ho ndetse byabaye radical ku buryo bo bafasha kiyemezo kuba radical bati ubucuruzi leta donc ishyaka riri ku butegetsi niryo rizakontorora ubucuruzi muri rusange kwa urumva bashinga amasosiyete y'iryo shyaka muri za domaine zose agakontorora nyine ubucuruzi voilà pour kugira ngo nyine babashe justement gukonsantra amafaranga cyane osome rero n'abandi bantu ubwo ngiye kuri etape ya kabiri n'abandi bantu bakeya bashobora kukamera ntibabifata byose noneho bashyiraho za dispositif zo kubapompa ayo bakoreye ibyo nita dispositif taxatoire par exemple Rwanda Revenue Authority
nicyo gikoresho cya mbere gikomeye cyo gupompa amafaranga. Imisoro nyine ahantu hose agasoro kari bakajya kugashaka. Hari n'izindi za taxe nko mu turere, imisoro y'uturere, imisoro y'iki, ibyo murabizi. Noneho hirya y'izo taxe haba n'izindi dispositif bakiriye nyine. Hari nka biriya bita ngo ziriya za fond bagenda bashyiraho, iyo havutse ikintu cyose bumva gikeneye amafaranga, bita bati dushyizeho ikigega abantu bagomba gushyiramo amafaranga, nk'ibyo bita agaciro fund, mu zindi bindi byinshi bagiye bashyiraho, byose bigamije bari nabyo kandi bari coercitif, bari bisa n'itegeko, ugomba gushyiramo nyine bagakora publicité, bagakora propaganda, harimo n'utuntu tumeze nko menace kugira ngo umve ko ugomba gushyira amafaranga mu kigega cy'agaciro n'ibindi bigega bagenda bakireya. Hari biriya bya cotisation, gukotiza muri FPR mu mashyaka no mu bindi. Hari no gukotiza nko mu bintu bita farge, cya kigega cya farge n'ibindi bigega nk'ibyo, nabyo ubona ko ni nk'umusoro, kuko nko muri farge par exemple burya nta muntu n'umwe utagomba gukotiza muri farge. N'amasosiyete buri wese aba afite amafaranga agomba gutanga muri farge, waba ufite kampani, waba ufite sosiyete, waba ufite ASBL, waba ufite n'abantu individual batanga umusoro muri farge ayo bashoboye. Enfin hari umusoro washyizweho wa farge. Ibyo byose bigakonsidera farge idrena amafaranga menshi cyane, bavuga ko ari ayo gufasha aba escape, ariko nyine leta niyajera nyine ubwo ya elite économique hejuru niyajera. Hari ibiya bya mituweli, ndi burekeraho ko bishobora gutanga ingero nyinshi za dispositif zihari. Nk'iriya mituweli muzi ko ni nk'umusoro nawo, umusoro degize utavuga izina ryawo, bo bavuga ngo urimo urakotiza kugira ngo uzajye uvurwa, ariko bazi neza yuko nyine ntawe uzi ibitaro bya leta, ibyo ndaza kubigarukaho, ibiki biri nta side coquille vide, nta miti bihari, nta baganga baba bahari. Donc kandi kariya gakarita ntabwo bavuga ngo urakajyana nko mu bitaro bya Nyirinkwaya clinique privé ngo uzanye mituweli ngo bakuvure umuturage. Donc voilà, mituweli donc ni umusoro, ni umusoro birwa banahiga abantu bihisha mu bihuru kubera ko babuze amafaranga yo kwishyura mituweli, cyangwa bakanga no kwishyura kuko babona jitama nta kintu bamariye, ariko ko ari itegeko ugomba kuyishyura. Ni umusoro ukomeye cyane upompa abanyarwanda amafaranga ateye ubwoba n'ibindi. Voilà, izo ndongo ni za dispositif zigamije gupompa amafaranga bakayajyana hejuru kuri ka gasongero ka piramide. Hari indi dispositif pervers nako, donc ikintu kibabaje cyane, donc nabyita amayere économique. Nabonye biri mu Rwanda nakwita surinflation, mbese ni kuzamura ibiciro ku buryo budasobanutse, butumvikana, ku buryo ubona u Rwanda ruhenze cyane kandi bitari justifiye. Nk'ubu ngubu naho kanabaga Dubai, Emirats Arabes Unis. Dubai ni umujyi uzwi kwenze, ariko naho naragereranyaga ko navuye mu Rwanda, nageranya ngasanga nka Dubai mu nzego nyinshi ihendutse kurusha Kigali. Donc ibyo bita terme relatif, nuko marizoma ntabwo nuko bisobanura muri economy. Cyangwa ugasanga umujyi wa Bruxelles urahendutse en terme relatif kurusha umujyi wa Kigali. N'ibintu bya loyer gukodesha, nk'ibibanza ukuntu bihenda, le crédit bancaire ukuntu ihenze. Donc ntuza inyungu, taux d'intérêt by'inyungu za crédit wasa ni 21%, ibintu nk'ibyo kwa. Donc ugasanga hari ikintu cya surinflation artificielle nayo igamije gupompa abantu nyine ku isoko, kwa gupompa abantu amafaranga ku isoko kugira ngo nyine yose kandi kubera ko ubwo bucuruzi muba muguriramo, aho abacuruzi ibyo bibanza, abacuruzi bishyuza uruwaye, niba abandi bo muri elite justement ko nibo bonyine bashobora kwinvestinga
nkuko nabivuze haruguru, niba hari discrimination ituma abainvestisa y'amazu mukodesha abayinvestishemo ni babandi donc etc. amafaranga yose akajya hariya. Bya birayi mugura bihora byiyongera igiciro buri munsi, ugasanga bashyizeho ya systeme ya za koperative, abazikontorora ni babandi, donc byose ibifaranga byose bikazamuka bijya hejuru. Numvise ko hari na za koperative z'ibirayi zigurisha, basigaye bagurisha ibirayi muri Sudani. Voilà, ibintu nk'ibyo kwa. Mbo etape rero ya gatatu ni yandi nababwiye, donc yaba noneho ni etape iriya nabwiye yo guconnectinga kuri réseau mondial, donc yo gukira ya nyanja. Iyo nayo hari za mécanisme kugira ngo byorohe batekereje. Hari nka biriya bya commodity, ibyo nakwita commodity bashyiraho zo korohereza abakire b'isi yose bashobora kuza kuinvestisa mu Rwanda bagamije nyine kuramasa ari amafaranga ari hariya yo muri kariya gasongero. Donc bagashyiraho komite zo kubafasita nka biriya byo kugira umujyi ngo propreté, ngo isuku mu mujyi, kubaka ariya amahoteli nyine iriya rezo y'amahoteli ahenze, kuba convention center, gushyira mbese za infrastructure de commodité zo korohereza isi. Urabona nka kiriya kibuga cy'indege cya Bugesera bigaragara ko atari ikibuga cy'u Rwanda, cyane ni ikibuga bigaragara ko ni ikibuga cya ya nyanja. Ntabwo ku Rwanda rwo u Rwanda rusanzwe ruzwi ikibuga cy'Ikanombe ubwacyo nta nubwo indege zihuzura. Bon, n'ibindi nk'ibyo donc bashyizeho byo korohereza. Urabona nk'iriya compagnie d'aviation Rwanda korohereza ya elite kuvoyaja, donc Rwanda ikajya hirya no hino, abanyarwanda bakavoyaja cyane bariya babakire kugira ngo bajye justement kujya gukora ubucuruzi na mu nyanja, muri ya nyanja nyine n'abandi bo muri dusongero tundi two ku isi. Hariya ngewe nigeze kureba pasiporo y'umwana w'umujene wasanze Dubai ufite imyaka 25, usanga amaze kuzuza pasiporo nkenye zuzura kubera ukuntu avoyaje cyane. Ni urugero kugira ngo bajye kugura ibintu, bajye kurangura, bajye kugura. Umuntu akenera televiziyo igezweho agahita afata indege akajya kuyigura New York. Urumva niko bimeze. Donc ku buryo rero nyine hano wabona ko hubatswe mbese iyo nyanja nakita nk'ikindi gihugu gishyashya cy'isi kiri ku isi. Ni nacyo ubona mbese Kagame asa n'utuyemo we, kuko burya mu Rwanda wahaba icyumweru kimwe mu kwezi, ibindi byumweru bitatu aba ari agenda nyine azenguruka ngo muri business, muri abo bantu, muri ibyo bihugu, muri zo za elite zindi zo mu bindi bihugu, cyane cyane muri Occident. Ku buryo agera ukabona asa naho yataye umurongo, yabaye déconnecté kuri za realite z'u Rwanda rusanzwe. Ni nayo mpamvu bavuga ati ubuhinzi ni biki, umurimo n'ubuhinga ati niki. Urumva iyindi dispositif rero yo gufacilita nyine fonctionnement y'inyanja ni biriya bavuga ngo les nouvelles technologies. Ugasanga u Rwanda ngo ruri kwinvestir ngo muri nouvelles technologies. Donc nabyo urumva c'est pour faciliter la connexion y'iyo elite sur le monde. Ibintu bya smartphone, ibintu bya technology, ibintu ngo bya drone, ibintu nk'ibyo kwa. Ugasanga nibyo bintu bihawe agaciro kurusha les investissements économiques zo mu zijyanye na ekonomi y'u Rwanda, nko kwinvestisa mu burezi, kwinvestisa muri santé, aho naho barahinvestisa. Ariko bahinvestishe naho bibisa muri top, nko muri santé bakazana abantu bo kwinvestisa muri za clinique privée zihenze zizagurirwamo n'ababandi gusa, donc zivurizwamo n'ababandi. Amashuri
hari abinvestisseurs privés bubatse za université zihenze n'amashuri secondaire ahenze, bagapompa amafaranga, bagaca minerivare nyinshi gupompa amafaranga nyine, ugasanga nyine nuko uko bimeze. Ibintu utabona nko mu Burundi, kuko nko mu Burundi ni cya gihugu cyo ubona kugeza ubu antuka cyahisemo, kuko mondialisation yo nta gihugu na kimwe kizayishapaho, ariko hari abantu bavuze bati kameme, bati birakabije, abayobozi bakagira sagesse bakavuga bati twebwe turi muri iyi nyanja ariko tuzashyiramo ibirenge byonyine kugira ngo duproteje abaturage bacu. Urumva niyo mpamvu ushobora kujya nk'i Burundi, donc ukajya nk'i Bujumbura ukabona abantu baracyarimo ibyo, ufite nk'igihumbi cy'amarundi usangira n'abantu mugasabana mugaseka mukajya muti ibyo ntabwo bikihaba i Kigali. Urumva donc abyo rero nibyo mu Rwanda bita ubuturage, nibyo Kagame aseka nk'iyavuga ati abaturanyi bacu ntago amajyambere ntibumva icyo ari cyo. Ni iby'abavuga nuko hari en fait hari conception zitandukanye z'amajyambere, kuko u Rwanda n'u Burundi burya ubundi ce sont des économies comparables. Ntabwo ikintu cya justifie uko wavuga ngo u Rwanda nubwo bwose bibye ari amafaranga muri Congo, ariko still u Rwanda n'u Burundi ubundi byagombye kuba biri kuri niveau économique imwe. Wagira impression yo ko u Rwanda rwateye imbere kurusha, kubera ko uba ureba ka gasongero konyine. Iyo urebye ka gasongero konyine ugiye nk'i Kigali gusa cyangwa etc, wagira impression yuko u Rwanda rwateye imbere kurusha ubundi, alors que en fait ce n'est pas vrai. Voilà, étape rero ya kane nongera ngo ndangirizeho, ibi byose kugira ngo bishoboke hataba imyivumbagatanyo, hataba imvururu, bandi bari hasi muri piramide bativumbagatanya, kuko nyine ibyo byose birabakenesha biteye ubwoba. Hashyizeho za mekanisme zo guproteja kariya gasongero. Izo nazo byose, ibi byose mvuga byizwe muri laboratoire na École de Chicago kera dans les années 70. Mekanisme rero zo guproteja gasongero ni nyinshi, ntabwo zitindaho, kuko mu gasongero nkuko nababwiye harimo ibice bibiri. Harimo abayobozi, système ubwayo, donc abategetsi ibiki byose, lo système iyo rero igomba kuba protege. Niyo mpamvu bashyiraho ingabo zikomeye, haba hari ingabo zikomeye, hakaba service de renseignement ikomeye biba bya DMI, hakaba milice nk'ibyo bita daso, ibyo bita intore, zose ni za dispositif zashyizweho pour protéger, guproteja le système institutionnel ya pompe, donc igomba gupompa za ressources. Urumva bakaba donc ingabo, ukabona nko mu Rwanda ubona ko ingabo nta nubwo ziba muri camp militaire, donc ziri disperse mu Rwanda hose ku misozi, utuntu twa tuyunite n'iki byose pour contrôler, kugira ngo bakontrole batazavaho baba débordé par le mécontentement. Noneho DMA ikaneka cyane mu Rwanda, buri muntu wese aneka undi. Hakaba na ziriya milice za daso n'ibyo byose bikontrola nyine biri injecté muri société yose pour surveiller. Noneho rero abakire nabo ubwabo privé nabo bagomba kuba protege, kuko leta ntabwo yashyira umusirikare kuri buri rugo rw'umukire kugira ngo imitungo yabo ibe protege, nabo ubwabo ubuzima bwabo bube protege. Haje rero ibintu bishya bitabagaho nyine za société de protection bita nko mu Rwanda, hari ibyo bita Intersec, hari ibyo bita KK Security n'ibindi. Ibyo ni ibintu byavuye mu Bwongereza no muri Amerika no muri za South Africa niho bituruka. Donc ugasanga buri muntu nko mu Rwanda, umukire wese utuye nk'Inyarutarama ushobora kugenda ugakodesha umuntu umeze baba ari abantu bahoze ari abasirikare mu ngabo, babaye demobilize bakajya kwaka akazi muri za société de sécurité nk'abamercenaires. Ushobora gukodesha umuntu
akajya kurinda n'imbunda cyangwa babiri cyangwa batatu bitewe n'amafaranga ufite wishyura muri interineti cyangwa muri keke sekiri wishyura buri kwezi ukarindwa mbese nk'urinzwe n'ingabo ushobora no gukodesha bakakugendaho bodyguards byose birahari rero birahari rero cyane noneho iyindi dispositif rero ni biriya nyine byo kubaka amafensi kubaka amakorotire nyine akorotira ibigo by'abakire bagashyiraho za kamera hari na za karitsiye ziba ziri bunkerize zimeze nka bunkeri ndibuka iriya karitsiye nari ntuye muri twa Gacuriro nyine yandi bajya berekana i real estate irimo amazu 300 nasize hari projet nyine yo kwikorotira bagashyiraho iki cya portail hanze bagashyiraho abantu bakirinda abasirikare na za kamera nyine ku buryo ugomba kuzuka niba uje uvuga uti ngiye gusura umuntu muri inzu ya 160 ukabanza bakagufotora bakagusaka bagatelefona yo bakabaza bati si uyu muntu muramuzi ibintu nk'ibyo kwa ndetse nk'ibyo byo muri South Africa no muri za Kenya nabibonye. Voilà donc rero ngiyo mondialisation à la rwandaise rero ngiye kurezima gato nyine ibyo navuze ko mondialisation donc ari système yashyizweho muri Amerika par l'école de Chicago igamije gukora ku buryo umutungo w'isi wose uba drainé vers l'Occident noneho ashyiraho za mécanismes zo gufasha des minorités économiques muri buri gihugu cyose gupompa amafaranga ziyavanye mu baturage babo zikayapompa zarangiza zikiconnectinga ku isi zihahira muri Occident nyine ibiki byose bakagira na même umuco wo gukonsoma la culture de consommation occidentale ibyo ngibyo nabyo ba Milton Friedman barabyize niyo mpamvu ubona publicité donc la mondialisation de l'information abantu bose nk'umuntu uri iwacu mu Mutara ufite televiziyo haba hari televiziyo bajya kureba match ya Arsenal hakaba ni za publicité zerekana ibigezweho bakonsoma muri Amerika ibigezweho bakonsoma hehe donc le matraquage publicitaire yabaye mondialisé nayo kugira abantu nyine bakonsoma iby'inaha ibyo muri Occident ibyo byose donc bagashyiraho izo mécanisme noneho barangije rero baha ubushobozi za leta ziyobora ibyo bihugu baziha ubushobozi buhagije bwo guproteja uwo mutungo guproteja ayo mafaranga no kwevita yuko haba imyivumbagatanyo yahungabanya le système économique mondialisé. Hari ibihugu rero bitewe na level ya sagesse ya buri muyobozi byahisemo kwinjira muri mondialisation ariko byitonze bakinjiramo buhoro bagashyiraho akagerageza guproteja abaturage babo. Hari n'ibindi bihugu biri mu Rwanda ntabwo ari byinshi cyane bahisemo kwibira muri iyo nyanja ya mondialisation ndetse bageze aho barohamo n'abaturage babo. Urwo ni urugero rw'u Rwanda nabahaye uyu munsi mu rutekerezeho hanyuma mu bijyeho impaka hagati yanyu abashoboye kunyandikira abashoboye kunterefona bampa za observations za observation nabo you are welcome. Hasigaye ndabashimiye tuzongere duhure mu kindi kiganiro inshallah. Murakabaho rero bye.